inama rero itegerejwe i Burundi mu minsi mikeya itegerejwe i Burundi Kagame ntazajyayo ariko hari uzamusimbura yari ugiye kumusimbura muri iriya nama turibuze kubigarukaho ndetse tunagaruka no uyu minsi mihanda Rubavu Musanze urafunze tugikomeza ndetse no kwihanganisha ndetse no gufasha kwihanganisha abagize ibibazo muri ibi biza tugiye kubenera kuri kw'inkuru iri kuvugwa mu minsi mwakanya yugiye guhagararira Kagame cyangwa ugiye kumusimbura muri iriya nama kuko ntazaba hari n'iyi minsi biri kugaragara ko kandi byaranatangajwe ko atari mu Rwanda yagiye kwifatanya n'umuryango w'Ubwongereza mu kwimika umwami Charles wa gatatu Karoli wa gatatu mu Rwanda naho ni muri iki gihe mw'iyi minsi turi mu bibazo twakwita ko ari ibibazo bikomeye cyane n'abantu bari kuvuga bati isi yose nabonye isi yose yagize ya uzeti Rwanda mwimpore mwihangane benshi tuko tuzagenda tubuze nabyo numva turabivugaho hano rero Ngirente nawe muri babizi ko yariwe wari kuba mw'iyi mihango mw'iyi mvura ni wari kumanuka yepfo hirya no hino mu majyaruguru mu burengerazuba bw'amajyaruguru Gisenyi mw'ibyo bica abantu bagize isanganya rikomeye cyane se n'isanganya ubwo ni ikiza kitigeze kibaho ahari ntikigeze kibaho iki kiza ni ikiza giteye ubwoba abantu ijana mu denku mu ijoro rimwe ingo ibihumbi bitanu ibi nini byagombye ni igihugu babyita ko igihugu cyacitse umugongo abazungu bo mbona niyo babuze umuntu umwe ngo abonye ukuntu abazungu birukanka kuri process abagenda ngo yashimutwe mu Rwanda agatanya kuvuga ati nubwo ari umunyarwanda ariko si uwanyu ni uwacu kuko afite ubwenegihugu wita ku muntu wabo umuntu w'abazungu yapfuye bararira iyo yishwe na polisi kwa kundira se umuntu imwiyenjije baramuriha hano iyo bakwishe ahubwo ujya mu rubanza warabibonye ipfu mu majyepfo hariya za Gikongoro abaturage bararira bati byagenze gutyo umupolisi arasubiye vyo noma twayivuze ariko abaturage bari mu manza ndetse banakatiwe n'imyaka nyine bihugu babigiye bitandukanye twikomereze rero bakunzi bacu ariko turanaza no kubindi ikiganiro ntekereza ko kitari butindeho ngo kimara umwanya munini ministre rero w'intebe Edouard Ngirente yageze Bujumbura mu Burundi aho yitabiriye inama izanitabirwa n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres igamije gushakira amahoro n'umutekano Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ya nama ntekereza kuva yaje nk'umuzungu ahari umenye ikomeye ntekereza ko ari inama itoroshye kuva yaje abarazungu buryo iyo baje mw'ibi bintu rega ni nabo banabiteza. Eza rugo Afurika icuri intwaro cyangwa rugo imbuna zirwana muri Kongo zicurirwa muri Afurika cyangwa nibo nyine nuko bazohereza zikarwanya n'iki abanyafurika ariko se kera ho barwana ku miheto n'imyambi by'amahoro yabaga yoroshye nyine byoze ntago byoroshye amahoro y'isi ntago yabigize ariko iturareba ikiri kurwana n'ikiri kurwanishwa ntago ntaho muri Afurika akora sikoyi ntaho bakora mitibe na za misire n'ibiki byose kubera za nyungu za politiki ariko banabishatse nibyo nanavuga nti buriya babishatse amahoro ejo yanaboneka umunota ku munota se bakwitsamura nkuko bitsamuye rose zabanye nageze irije banakwitsamura muri Kongo byagize byakemutse byanze bikunza ahubwo hari igihe tujya dutekereza tuti hari n'igihe buriya Kongo ari ukuntu buriya baje amaraso mashya ugasanga nta kiza kidageze aho atereka aba ntibazaryaho we ntituzaryaho tugomba kuryaho ariko nyine amara kwemera ati none se Ngirente nta kundi nyine Ngirente ni murya ariko mu mamahoro nuko rero Minisitiri w'Intebe Ngirente yageze ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cyitiriwe Melchiori Ndadaye yakirwa na mugenzi we Minisitiri w'Intebe w'u Burundi Gervais Ndirakobucya. Iri rero hujo rya 11 rizaba kuri uyu wa gatandatu tariki ya gatandatu Gicurasi 2023 ni iryo rwego rw'akarere rwashyizweho n'imyanzuro ya Addis Abeba muri Ethiopia yabaye ku itariki 24 Gashyantare mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu si cyane na 23 hano mwanditse nabi. Noneho rero iyi nama iteganyijwemo yashyizweho
gatatu ni y'urwego rw'akarere rwahizeho iyi nama riteganyijwe ko itanyarijwe mu munyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye wabita Antonio Guterres Antonio Guterres Emmanuel de Oliveira Guterres niko yitwa Antonio Manuel de Oliveira Guterres izasuzuma hamwe ibibazo by'umutekano n'amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu karere tekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Kongo ishinja u Rwanda ati nimwe ngewe muduhungabanyiriza umutekano mukwiriye kubihagarika ubinabwiza Kongo rero nubu baracyavuga bati turamugomba Kongo kugira ikibazo gikemuke Kongo ikwiye gutera u Rwanda ikarutera ikivuna umwanzi nuko nguko niko Kongo ihagaze biteganyijwe ko Antonio Guterres agera i Bujumbura kuri uyu wa gatanu tariki ya gatanu Gicurasi inama nk'izi ngizi rero Bujumbura isigaye ikomeye Bujumbura igihe yarafatiwe imyanzuro ikakaye ubu ngubu Bujumbura niho hasigaye icyicaro cyo gukemura ibibazo byo mu karere Bujumbura isigaye ikomeye ahubwo hari igihe abantu bari kuvuga ati Bujumbura buriya ishobora kwitwara ukuntu ugasanga ahubwo ya abazungu babishatse uradomina urakira ukagira gute ugasanga wubatse byagenze gutarige na nyanga ndeba nk'umubiye byashize umuvuduko w'inyubako zabaga ziri mu Rwanda ubone ibintu bigira guturwarwa wasaje muri nayo Bujumbura yavuga ati ntaho iri usanga yagize yateye imbere imeze neza kandi ikomeye ikomeye cyane imeze neza uyu rero Antonio Guterres akaba ateganyijwe hano Bujumbura kuwa gatanu tariki 5 Gicurasi nkuko bikubiye mu itangazo riherutse gushyirwa hanze n'ibiro by'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye mu karere k'ibiyaga bigari akaba arashyitse maze ni inama irimo umuzungu buriya wasanga mwumva ko ariho ngo bakene muri byose hariya akomeza avuga ko ibiro by'umunyamabanga mukuru w'abibumbye mu karere k'ibiyaga bigari byatangaje ko kandi hari ko Antonio Guterres azahura na perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye unayoboye akanama k'abakuru b'ibihugu bigize umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'abandi bayobozi bakuru bazitabira iri huriro. Iyi nama rero yo hejuru igiye kuba hashize iminsi mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habonetse agahenge nyuma y'uko umutwe wa 23 warumaze igihe uhanganye na FARDC ushyize mu bikorwa ibyo wasabye byo guhagarika imirwano no kurekura ibice wari warafashe niko hano ndozi bari gukomeza bivuga mu binyamakuru bya hano i Kigali noneho gusa kuri uyu wa kane tariki ya kane Gicurasi uyu mutwe wa 23 washyize hanze itangazo uvuga ko FARDC ifatikanyije n'imitwe yakomeje kuyifasha irimo FDL bishe abaturage b'abasivile 17 mu gice cya Kinimba n'ahandi hano rero bagiye babivuga bavuga ngo FARDC twafasha no M23 bigize abashumba n'ibindi ariko bikarangira akavuga bati na abashumba bafashe n'ibingi nyine biri kugenda bivugwa muri rusange nuko rero mine ndabona batangiye kwaka inkunga hano ni GoFund cyangwa naho abashaka gufasha bazafasha bariya bibiza bazagira nuko rero tuyikomereze rero n'ibindi biri kubera hariya uko bimeze uko gahunda za hariya zigiye zihagaze muri rusange bya hariya ni byinshi ariko turebe reka rero tubasuhuze bakunzi bacu bakunzi b'imbuga zacu duhuriraho hano twese kuri Ganza kuri Tsindo kuri Ganza Shekina mwese aho muri hose twongere tubasuhuze mwese twishimire kandi uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu hirya no hino nanone dukomeje ubugira kenshi twihanganisha imiryango yabuze abayo hano mu Rwanda hirya no hino byabiza bimeze nabi hano mu Rwanda uyu munsi rero umuhanda imihanda yafunzwe hano mu Rwanda ni umuhanda uri kugana mu majyaruguru werekeza Rubavu kubera bya bibazo by'ibiza harya ni ibiza nkomoko ubwo rero nibyo turi buze kugarukaho abaturage baratubwira bati ubu ngubu ntago inzira ari banyabagendwa igihugu kirasa naho ati hahite wagira ngo ni ibiza ari byigaragambije hirya no hino n'abantu barahangayitse turi mu cyo bita igihe cyagombye kuba ari igihe gikomeye ku Banyarwanda nta umva hanatanzwe ngenda bivuga hakagombye kuba hatanzwe
n'igihe nibura cyo gufata iminsi itatu tatu yo gutekereza kuri iriya miryango yabuze abayo turi abantu bari kuyifata mu mugongo ndetse yewe n'ibendera ry'igihugu ryashaga kuko burya abantu imirya abantu ijana na mirongo barenga urumva ko icyo ngicyo ari ikibazo gikomeye cyane ari byo dukunda kuvuga tuti nta n'umutegetsi wahagombye kuba ari guseriganya twagombye kuba twicaye hamwe nabonye hari ibihugu byinshi byinshi byagiye harimo na Roma na Roma hari ibihugu byinshi byafashe ya mbere mu kugira ngo bu Fransa aba mu Barabu Roma batwohereza ubutumwa kohereza u Rwanda ubutumwa nabonye umuryango FPR inkotanyi wo warasoje niho wagombaga ahubwo gufata n'iya mbere ndetse ukanafata n'icyemezo kuko niho niyo parti au pouvoir ikavuga iti dufashe mu mugongo abanyarwanda ndetse hanatanzwe n'igihe cye n'iminsi runaka juste ntoya nibura hano rero twabonye itangazo nyuma kuri baza kuvuga ko ryagiye hita akavuga ati ni ubutumwa rwatanzwe na perezida wa Repubulika nyuma tubona umunyamakuru abisoma avuga ati ni guverinoma yatanze ubutumwa ejo rero umunsi wa ku itariki enye z'ukwezi kwa gatanu mwaka 2023 Girene yari yamanutse kujya kwifatanya n'imiryango yabuze abayo mu mvura ikomeye rwose yari yamanuka bo Rwanda nanone nabonye rwaratumiwe mu Bwongereza nabwo turi buze kubigarukaho abategetsi mutetsi mukuru nawe yagiye mu Bwongereza Bwongereza bwo nago turabona itangazo ryabwo ryo kudufata mu mugongo bari mu birora bari mu birori kandi ni mu gihe twinjiye nabo muri nko mu bihugu byakoronijwe nabwo bakagombye nabo kubabazwa n'abanyarwanda bapfuye bameze gutya ntaryo turabona mu gihe cyo dukoreye inkuru keretse niba ryaheze ni turibone ariko abantu benshi bakagombye kubavuga bari kuvuga bati abanyarwanda bo twagombye kuba twese turi gushyira hamwe turi kuvuga tuti iki gikorwa cyatubabaje cyagize gute nuko nguko ibintu bimeze gusa hano nanone hari ibyishimo ku ruhande rumwe turi buze kubigarukaho kwishimira yuko Kagame yatumiwe mu banyacyubahiro akaba nakandi kababaro ku rundi ruhande kw'abanyarwanda n'imiryango yabuze abayo muri ibi biza byabaye kandi byasize abantu bari mu mihangayiko ikomeye hano rero turagaruka hano rubavu ukuntu bimeze hagataho rero reka mbanze mbasuhuza abadukurikira muri mu Rwanda ndetse nsuhuze abari hirya no hino ku isi ndabasuhuza cyane bantu buri muri Australia mudukurikira muri Amerika mu Burayi muri Asia yose ndabashuhuje ndetse za Canada mwese mukomere cyane kandi nabwira ngo twishimire uburyo mugenda mudukurikira nasuhuza aho turi kumwe no mu Rwanda burasirazuba buri gace n'agace kako hari umwana rero turi kumwe wo mu burasirazuba mbwira ati twebwe hariya mu burasirazuba izuba riratwica anyerekana hano ku kuguru inzoka ya muri ati buri ngo inzoka za hari azamaza abantu yari kubera ubushyuhe iki ubona ikirenge cyari hinnye mu burengerazuba n'amagace k'amajyaruguru nabo bati mvuri tumereye nabi tumerewe nabi twabonye nanone hari ya mu majyepfo namwe dusohoza kandi twihanganisha arano ari bishanga nabyo ikishanga cyari cyarahinzwe umuceri munini cyane ahantu hanini ko kubona hakagombye kuzatunga abantu amazi ahita yiyoboreramo igishanga cyose gihinduka amazi gusa hari igihe tuvuga tuti abanyarwanda ubundi barakwiriye gutura hari hejuru sinzi ukuntu batura kubera ko uraho uratura hasi bikaba ibibazo uratura hejuru bikaba ibibazo ariko urumva ko abo ngabo tujuru ni ikiba ubwo urumva ko ari inzara iri kuza ibegera nuko rero reka tubasuhuze abanyarwanda abanyarwandakazi kandi twongere tubwire tuti mukomere cyane twishimira uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu aho muri hose hano rero ni mu makuru yo mu karere ka Rubavu ibi biza rero byangije mu buryo bukomeye ibikorwa remezo birimo imihanda kugeza ubu imodoka ziremereye ntizemerewe gukoresha umuhanda Rubavu Musanze ni ukuvuga ko rero hari kugenda haca utumodoka n'imodoka ngo ziremereye ubundi zari imodoka itaremereye tuze mpuruma buriya niza rukurana cyangwa se ibindi kubera ko umuhanda uko bigaragara kubona ko wangiritse ni ukuvuga ngo umuhanda Rubavunye Musanze ni ibibazo ni ukuvuga ngo nta modoka yemere kugenda ibi byabaye ndari kubivuga byabaye nk'imyigaragambyo y'ibiza yigaragambyo y'ibiza yaremereye yamereye nabi
abanyarwanda muri rusange. Ni ukuvuga ngo rero urajya uduce twinshi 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 tw'u Rwanda, cyakora agace narumva mwibiriza ni mu burasirazuba, ariko naho hari kiza nzoka zimere nabi ngo abantu mu minsi ishize bari bakunze kuba bari kuvuga cyane, ariko n'ubu ngubu ntago kirangiye, ntago kirangiye, na n'ubu ngubu biracyakaze, biracyabamereye nabi uko bimeze. Mu majyepfo rero naho ubona ko naho ibiza byahibasiye amajyepfo, ari muhantu ari muhantu haranzwe n'ikibazo cyitwa n'ikibazo kikomeye cyane cy'inzara. Inzara muzi ko nk'intara y'amajyepfo izigizwe na Kibuye, ubundi nako na Gitarama, ikagirwa na Butare, ndetse ikagirwa na Gikongoro. Ariko hari agace tuce twagiye twibasikirwa cyane cyane nka buriya agace ka Butare mu gice cya za Gisagara n'utundi duce tunyuranye, ndetse na hano za Gitarama mu duce tugiye tunyuranye hagiye hari inzara ikomeye cyane, hari inzara ikomeye cyane mu buryo budasubirwaho. Abantu barahangayitse na n'ubu bagihangayitse, none rero hakubitiremo n'ibi biza. Urumva ko rero ari ibibazo bigiye bihari bikomeye. Hano rero turagenda tugaruka ku bintu binyuranye bya hano bigiye binyuranye. Icyo twavuga n'uwo muhanda wafunzwe kubera ibyo bibazo by'uko umuhanda wangiritse. Urumva umuhanda uhuza uturere tubiri ni nk'aho ari umuhanda uhuza intara, wafunzwe kubera ikibazo cy'ibiza. Kandi bakavuga yuko ngo ibi bintu ahubwo bigikomeje, ngo nta kiragira. Imana idufashe kandi turengere irengero u Rwanda n'Abanyarwanda. Nta burya ikintu njya nkunda kubivuga, nabivuze cyagiye kuri ya dosiye y'abanyahe, ndavuga nti ibiza iyo byaramutse kuza ntibyana gutangaza. Ejo bundi ushobora no kuzashiduka ugiye kubona ukabona ntari ya Nyarutarama haduvutse ibiza, ukabona birindubaguye amazu, ukabona ikiyovu, ntumenye ukuntu ibiza nyine ni ibiza. Ashobora no kuza umuyaga cyangwa se ibiki, nta ukumira ibiza, kubikumira biragoye. Uko uzarenga muri Amerika wumva ngo intari ntiyibasiwe n'ibiza, none se ugira ngo batura hese ko ari ku isi imeze. Ni isi ni ku imeze, ariko nyine ikiba gikomeye cyane ni ukumenya abahuye nabyo, kuko kwirinda bibaho. Yego, hari ikintu njyangarukaho nanone, nubwo ndusa naho wagira ngo turi mu bihano mw'uru Rwanda, turi mu bibazo, turi mu bibazo, dukeneye gusenga cyane. Njya nkunda kubivuga, ntabwo ukurikije njya mvuga ni sisiteme wenda y'ubuhinzi, niba ibyagombye kuba iriya migezi yose igenda itera ibyo bibazo by'ibiza ifite uburyo yarinzwe, byakagombye kuba uburyo amashyamba ateye. Ariko njya mbona amashyamba mu Rwanda bavuze yuko bagiye kugerageza gutera amashyamba, akamashyamba akaba menshi, ariko nanone ntabwo bizoroha. Kubera iki? Kubera ko turacyakeneye inkwi n'amakara nyinshi byo kugira ngo ducane, nubwo byabuze nabyo bibura, ariko nubwo bibura byabaye business ku buryo abantu babihenda. Nabyo ngenje mvuga yuko ibibazo by'ibiza nabyo bishobora kuba binaturuka cyane cyane yuko amashyamba atari guterwa kumva na bromba, cyangwa se yangizwa cyangwa se bigenda bite, kubera ko abantu benshi bakeneye gushakiramo ayo mashyamba. Buriya hari umushinga w'amagaze wari w'introduijwe mu Rwanda, ariko ntabwo uzagura ari amakara arahenda ari na gazi irahenda. Gazi ni ukuvuga ngo niba ibiro icumi bigeze ku mafaranga ibihumbi icumi, nako ibiro bitandatu bigeze ku mafaranga ibihumbi icumi, kandi ni gazi umuryango utakoresha mu kwezi ngo izagire n'ibyumweru bingahe cyangwa se icyumweru kimwe, urumva ko kugira ngo uzakenere ibihumbi bigera muri mirongo itatu cyangwa se mirongo itatu na mirongo itatu na hafi mirongo ine mu kwezi yo kugira ngo ucane byonyine, urumva ko aho ngaho nabyo bizaha ikibazo. Ni ukuvuga ngo amashyamba kugira ngo abe yaba protected byagombye no kuba hari uburyo bw'ibyo kuvuga ngo gukoresha uko iyo gazi ikaboneka kandi ikaboneka idahenze. Icyo ngicyo ni ikindi cyitwaga ngo uburwanyasuri, kurwanya isuri, abantu bagahinga bazi uburyo bahinga, nubwo babishyize mu materesi ariko bafite uburyo bagomba kuba bashyira kwa kundi bacukuraga imiringoti za sitariya n'ibiki n'ibiki, ibyo ngibyo byose bikamwe, ariko zo biracyabaho. Nuko rero hari byinshi rero ariko y'ibiza nyine nibyo navuze, iyo byaje biba byaje. Kera twajyaga tubyumva muri Bibiliya ngo Imana yarimbuje ahangaha, hari n'igendana nareba nkabona ibintu biri mu Rwanda, ubugome n'ibiki byose biri mu iki gihugu, nta mpuhwe, nta rukundo, ntaki avuga ni naho, ndetse ahubwo Imana mbona nta kwita tugira idukunda. Nuko rero tukikomereza tanye tukubita akajisho hariya mu Bwongereza. Bwongereza muziko
nabari navuze ko ngire nte yari yamanutse mu majyepfo mu ntara y'uburasirazuba mu gice cy'aza gisenya yo twavuga igice cy'uburasirazuba bw'amajyaruguru agiye gutabara cyangwa se mvura ni nyinshi babonaga ko ari nyinshi ko ibariho ajya kwifatanya n'aba n'imiryango yagize abaho yavuze abayo rwose ibyo ni sawa turabimushimiye rwose buriya yitanze nk'umutegetsi ukomeye ni byiza cyane kugira ngo ajye no kwereka abaturage ko bari kumwe ku rundi ruhande rero turabona ko mu Rwanda nubwo turi mu byago turi mu bibazo ariko si ku isi yose iri mu bibazo harahandi bari mu byishimo byo kwimika byatumye rero n'u Rwanda narwo rwagiye kwishimana nabo ku rundi ruhande ariyo Kagame ari ndetse akavuga ko n'ingabo nyinshi zagiyeyo mu Rwanda rwohereje abasirikare mu muhango wo kwimika umwami w'u Bwongereza ehe ngaha rero nicyo nacyo turi kukibona ahangaha mu Bwongereza tavuga yuko u Rwanda rwohereje abasirikare bazaruhagarira mu muhango wo kwimika mu mugaragaro mu Bwongereza Charles wa gatatu uzaba ku wa gatandatu tariki ya 20 ku itariki ya gatandatu Gicurasi mwaka 2023 abasirikare rero bagaragaye bari kumwe n'abandi bo mu bihugu bigize umuryango wa Commonwealth ku kigo cya gisirikare cya Bright Military Center aho bakoreraga imyitozo yuko bazaseruka mu muhango nyirizina ni ikigo cya gisirikare rero Pabright kiri muno da kiri mu Bwongereza bose bari gukora imyitozo yo kuzagira kuzakora aho karasisi ibindi rero bihugu byohereje abasirikare muri uyu muhango birimo Tanzania Botswana Kenya Togo Costa Rica Bahamas na Jamaica urumva ku Rwanda Uganda ikomeye hano mu karere ndabona ntayo bari kuvugamo hano simbizi noneho banakomeza hano batubwira ko president w'u Rwanda Paul Kagame hamwe n'umufasha we Janete kuri uyu wa kane Gicurasi nabo bageze mu Bwongereza aho bagiye kwitabira umuhango w'imuka w'imikwa ry'ubwami Charles wa gatatu noneho rero hano turabona abasirikare bari kwitoza mu bigo bya gisirikare uko bazakora karasisi mu muhango aye n'abasirikare b'u Rwanda arabo turi kubona hanga abasirikare barimo aba Canada n'abahamasi foto y'urwibutso turabona Major General Edward Mira wo mu Bwongereza yasuye aba basirikare hano ni kubabona aba ko president w'u Rwanda Kagame byo ngibyo ndumva twabivuzeho ahangaya rero yari amakuru mashya kuri ibi ngibi biri kubera hariya mu gihugu cy'Ubwongereza aho bagiye kwimika ubwami bushya mu mwami mushya Charles wa gatatu ugiye gusimbura mama we Elizabeth watabarutse nuko rero hano ni inkuru yari yabanjirije ibi iyi ngiyi ni inkuru yari yabanjije yavugaga ko Perezida Kagame yagiye kwimika umwami wa gatatu w'Ubwongereza Perezida Kagame rero n'umuhango uteganyijwe itariki 16 ibiro by'umukuru w'igihugu rero kuri Twitter byari byatangaje ko Perezida Kagame nyuma yo kugera mu Bwongereza yagiranye ibiganiro na Minisitiri w'Intebe w'iki gihugu wo bita Rishi Sunak ni muri ibi biganiro byabereye ahitwa 10 Downing Street Perezida Kagame na Minisitiri w'Intebe baganiriye ku ngingo zitandukanye zirimo iy'abimukira ndetse n'ubufatanye mu iterambere ry'ubukungu ibikorwa byo hirya no hino ku isi ndetse n'andi mahirwe urumva ko ya ngingo y'abimukira tujuru bavuga ko yagarutsemo ku ngingo y'abimukira bimukira rero bimaze igihe bizurunguta na bimaze imyaka bimaze inkiza bimaze igihe mu nkiko ribiki ariko ku bwacu cyangwa cyangwa se kisu kuvuga ko twanga ubabaye niba babaye ariko nta muntu uvuye mu Bwongereza twagakwiriye kwakira kuko nta kababara afite igihugu cyacu kiri mu bihugu bibabaye ku isi bihangayitse bifite ibibazo byinshi byabirenze ntago rero mu by'ukuri abo bita abongereza bita ngo ni imyanda niko baba bivuga ngenda nabifata ko ari agasuzuguro biriya no kudusuzugura ni no kwerekana ko dukunda amafaranga kuruta uburenganzira kiremwa muntu ngiye niko nayo kubera ko Bwongereza barimo tubaha amafaranga ariko ngo nuko bajyana kugira ngo hatazagira abandi birahira baza mu Bwongereza
uzumva impamvu nyamukuru niho kuvuga ati muraza mu Rwanda mu Bwongereza tuzabajyana mu Rwanda amaherezo ngo no buryo kugira ngo bace kirya kibazo cyangwa bakuru kirya kibazo kugira mu niyumva ko zazanwa mu Rwanda azacike kuzasubira mu Bwongereza ubuzo ni hazajya ama miliyoni n'ama miliyoni mu Rwanda ruzakirike mu Rwanda amazi iminsi dutaka ubutaka ni butoya dufite ikibazo cy'ubutaka kibazo cy'inzara kibazo cy'ubukene n'ibiki n'ibiki none ubwongereza tuburusha ubutaka ku buryo bagira bageze bagatereta Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikubye urwanda inshuro 89 bageze bagatereta Sudani tragicamo Sudani y'amajyepfo ari ikubye urwanda inshuro 95 bakareba ahantu kuko bavuza bati tubatereta bagiye kugeza badatereta Uganda kwikubye urwanda inshuro nyinshi Rwanda n'abanyarwanda ubwabo gutura bya urebe ibiza byanamaze aho uri hose uri kugenda bakubitana n'ibiza n'ibiza noneho rero bavuga ko muri ibi biganiro urumva ko haganiriyemo ku ngingo zitandukanye zirimo yabimukira ndetse n'ubufatanye mu iterambere ry'ubukungu bikorwa hirya no hino ku isi ndetse n'ahandi nk'umuyobozi rero w'umuryango w'ibihugu bikoresha icyongereza Commonwealth muri iki gihe Perezida Kagame azitabira inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bahuriye muri uyu muryango izaba kuri uyu wa gatanu umwami wa gatatu nawe azitabira iyi nama kuri uyu kuri uwo munsi rero kandi Madamu Jeannette Kagame azitabira ikiganiro kivuga ku bufatanye mu kurandura kanseri y'inkondo y'umura iyi ikaba ari gahunda y'abafasha bakuru b'ibihugu bahuriye muri Commonwealth nuko rero kwa gatandatu rero Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame bazifatanya n'abandi bayobozi mu muhango wo kwimika umwami Charles uzabera iyo bita Westminster Abbey in Londres umwami Charles III azimikwa hamwe n'umwamikazi consort Camilla na amazina y'efare nuko rero ibi ngibi ni ibiri kuvugwa hano mu itangazamakuru rya hano mu Rwanda rwohereje abasirikare mu muhango Kampala ibyo ngibyo ndumva twabibonye hano rero ibiri kuvugwa ni byinshi cyane ku biri kuba hariya ariko icyari gitangaje cyangwa se icyari kigeze cyane ni ibi ngibi bigendanye na bariya abantu mu Bwongereza ikibazo cyabimukira nacyo urumva ko cyagarutsemo toujours ni ntawamenye wasanga bizaba cyase n'ibizanabe ariko ubona ko ibyo byose igihe bimaze buri ya Bwongereza yabihugu byubahiriza amategeko bigomba kubanza guca mu nzira zose z'amategeko bakavuga bati kuko Bwongereza kuri ukije ukuntu bukomeye bagombye kuba bwarafashe icyemezo ubundi bwaravuze buti turabohereje niho hahandi bagende baje iyo bagomba kujya ariko kubera ko bagomba guca muri processes z'amategeko nta kindi buri abakora buri abazategereza mvaka byemewe n'amategeko n'ibyangwa n'amategeko birangire igice cyayo batanze nyine bagihombe bavuge bati uhombye arabimenya cyangwa se baze batubwire bati muduhereze cash zacu muduha amafaranga yacu nta kundi kuntu byagenda nuko rero ibi biri muri bimwe byagiye rero biri kuvugwa hangaha ibindi nabyo biri kuvugwa hangaha cyane cyane nibigendanye n'ibi bintu ibigendanye hano n'ibintu by'ibizamuka ry'ibiciro abacuruzi batarakozwa uyu munsi cyane cyane abacuruzi bacuruza biriya byigendanye n'imiceri n'ibiki batarakozwa kugira ngo bagabanure hano baracyavuga bati ibindi ntago tu mbega hamwe urahagyukana bibura urajya no kubishakisha ntumwe nabibone ukajya gutse ku bintu bikomeza binagenda binahenda nubundi hari umuntu wambarije ati se nk'ubu ngo nkaho ngaho ibintu no kuvuga ngo ibicanwa nabyo ni ikibazo gikomeye ari ibiribwa ni ikibazo ari n'ibicanwa ni ikibazo ko nk'ubu ngubu nibura ikiro cy'ibijumba ngo cyageze kuri 600 ariko nabonye cyageze kuri 400 kubera impamvu cyageze kuri 400 no kubira ibiri kugura 400 ari ibintu burya bihita by'imana ariko ibicanwa nabyo ni ikibazo nk'amakara nibura hari abantu wenda babaherukano kera bazi bakigira muri ya mifuka y'ibirijana ariyo bagishyira nk'amakara kuko kera baraupakiraga umukuru mvuga amakara ugura 300 cyangwa se 500 ariko ubu ngubu basigaye bapima mu mafuka w'amakara w'ibiro 50 nuvuga ko umufuka w'amakara ugeranyije n'uko ari umeze kera waragabanutseho
kimwe cyakabiri n'ezo cyo kimwe cyakabiri ntago umufuka wa makaro pimirwamo amakaro ubu ngubu ntago ari umufuka ushaje kuko ushaje baravuga ngo bara indodo zibazari reduye bapima amakara mu mifuka mishasha mishasha ku buryo ushyiramo amakara ushobora kuyacana n'iminsi ngahe ukabona rashize kandi amakara ntago ari original ari amakara mamwe y'ibihuru ayimunusu za maiden ku buryo aguruka ntago tuse promo ari menshi nuko bangu kiro nibura amakara umufuko ubu ngubu uri kugura amafaranga 111 n'ibiro n'ibihumbi 13 by'amanyarwanda ku mvuga amakara mu Ruhengeri ho bagura amakara ku kiro bagura ku kiro cy'amakara ngirango ubushize twabivuzeho ugenda kujyana amakiro amafaranga bakagwa amakara ku kiro hano rero no kuvuga ngo bibaza urumva ko bikiri ingenzi bikikomeye gaze rero y'ibiro 10 ibiro 6 kare gaze y'ibiro 6 yigura amafaranga 10,000 gaze y'ibiro 12 ikagura amafaranga 20,000 urumva ko tujuru ibigendanye n'ibyo guteka biracyari birebire isukari irazamuka nta kintu kikiri hasi kuko n'umuceri nta muceri uzajya ahantu gusanga hari ahantu hari umuceri uri hasi y'igihumbi aheshe imaze kujya cyangwa se aho umuntu agiye atuye umuceri tujuru ugiye uri hejuru ndetse n'akawunga kari hejuru kawunga kari nta kawunga kari karajya munsi y'igihumbi aho ngiye maze kugenda gusa icyo nabonye ku birayi byo bo byarakatutse ariko ibindi byose biracyari mu kantu ko hejuru cyane mu buryo bugaragara urumva rero ko tugihanganye n'ibyo bibazo biraha ngaha ari byo bikomeza gukurura ubukene ari byo bibazo bikomeje gukurura ubukene nuko rero bakunzi bacu bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda ndumva iki kiganiro ntabwo kiri bube kirekire turasoza neza turasoza gatoya ariko tubabwira tuti mwihangane ababizimo gutabara vuba cyane cyane bo baturage mwatawe bagenzi banyu ariko mbabwira ko na leta itari naje bazanye ubutumwa bwo kwa perezida wa Repubulika ejo mwabonye ko yabandikiye ababwira ko bose ari kumwe namwe ariko uyu munsi yatumye ngo nizire muhagararire mbabwire ko turi kumwe n'uwo muturi abahangaha waje kwafata mu mugongo ubu rero ni Edouard Ngirente mu muhango wo guherekeza ababuze abayo ababo muri biriya bice harimo agahinda ndetse harimo ibiza ibiza rero hano haraho imihanda yanafunzwe hano mu mujyi wa Kigali mu gice cya Nzove werekeza Rulindo uriya muhanda haje mwibiza rwose ku buryo abaturage bagendaga n'amato mu muhanda amato yari yafashe umuhanda neza neza ukagira ikiyaga neza neza ubona ari amazi yageze hejuru kujya mu bagumye bya gutwara amato rero ajya mu muhanda imodoka ugurumba ku itari kibasha kugira ngo ibe yajyamo abaturage rero bari bababaye bati naho uri kuduhahira twaranguye ibintu biduhenze none dore tubuza ababigura kubera iki kibazo kibiza niyo rero mu bice bya Shyorongi ni mu murenge wa Shyorongi akarere bwa Shyorongi ni Nyarugenge abarongorera yuzuye irimo ingona ntacyo bikanga abaturage bari barimo rwose bagenda n'amato mu buryo bugaragara kare twiganiye ku musozo tubabwiye tuti ni ibiza nyine ni byahanuwe burya ibintu nk'ibi bibi bibafite igisobanuro ariko igisobanuro cyabyo nizere ko atari igisobanuro nibyo gusengera nyine tugasaba Imana kugira ngo idukureho ibi bintu kuko ibintu biba bije gutya biba bihangayikije buruwari wese reka rero tubashimira abadukurikira mu biganiro byacu kandi mukomeje kubana natwe mwizera basiriva kwiza pisimera kuri Kigali mu Rwanda mukomeje kuganira nyine nabwire ngo Kigali ni ryari nahagaruka tongera kuganira ari ejo bundi nimongere mbasabe gukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu kandi dukomeza twungurana ibitekerezo kuri byose cyaro.